diki bimaze gukura. Diki iba yarakuze? Ntese ni ngombwa ngo umuntu agire diki nini? Abyorere nyine ari ubwa mbere umuntu arababara. Nubwa kabiri abikora kumva n'ibiryo. Nubwa gatatu. Ariko ugeze ku bwa kane. Nyine uko kurugenda wumva uburyohe bwayo gake gakeya. Yego. Ubwo wari utubwiye noneho imyaka 14 imboro ya mbere bigucengeye mu gituba cyawe. Nitanu nangira nyine gutangira urugendo rw'abantu bakuru. 15? 15 batangiye guca imitari bakuru. Umuntu mukuru w'icyo gihe wakuru ngo atangiye nyine urugendo rw'abantu bakuru. Ego n'ibyantu bakuru. Ibintu by'abantu bakuru. Yego. Okay, ngo utubwire noneho igihe bwa mbere noneho imboro ikurongora ukumva ikintu wakoze nawe urakishimiye ukavuga ati ntabwo nari nzi ko imboro iryoha gute. Ubwo wari ufite imyaka ingahe? Abantu koko ashobora kuba yarabicunze bye. Ibintu ni koko. Ese gute umuntu nyine imboro itarajya mu gitsina umutwe wayo utangiye kujyamo? Ngo icyo kintu urumva ntazi ubwenge. Njye ntabwo nakoraga bino biganiro. Ibintu uvuze ni ukuri ariko imboro imaze kugeramo bitewe n'ukuntu umugore ari kuyumva agomba gutaka. Agomba gutaka nyine niyo mpamvu navuze ngo nta muntu n'undi utitakishwa agomba gutaka. Ariko wamubwiye ngo njye sinkunda urusaku. Bivuze ngo hari umuntu mubikora akarangiza atarataka na gakeya. Bitwe n'umugabo utakurongora udataka. Abantu bikundira urusaku nyine akumva ko ibintu nyine biryoha watatse wahashubitse. Yego. Muri iwacu nyine abantu ngo bumve ko ari wose kuranguramo. Abagabo bansekeje ngumva ngo utake bumve ko njye umuntu si gukora ibintu bwa mbere. Yego. Ariko abagabo nakubwira ngo uze unyigishe. Reka twongere twayikaze mwe mukundi ibiganiro byacu mukamwaramaze kubitwereka mugakanda kuri ako kantu gatukura kandi so subscribe. Uyu muyoboro nta wundi ni ihuza bitsina TV ni umuyoboro bagezeho ibiganiro bitandukanye bigendanye n'imibonano mpuzabitsina arimo guswera nawe gucumita kunyaza no kurongora nk'ibisanzwe. Turi kumwe na Vava. Nibutsa abantu ko muri kino kiganiro mba ngomba gutangamo nimero z'umutumirwa mba ndi kuganira nawe. Vava agiye kutubwira Vava watangiye gukora imibonano mpuzabitsina ufite imyaka ingahe? Myaka 14. 14? 14 nibwo umutipe wa mbere yaguteye imboro pe? Nibwo bamviyoye. Nibwo bakuviyoye? Nibwo wataye ubusugi? Walahi. Ese ubwo umuntu wakuru ngo yari afite imyaka ingahe? Yari afite hafi 20. Ufite 14? Ubwo se mwe mwamenyanye mute kugira ngo agere aho akurongora? Twe twakundanye. Gukundana se bivuze kurongorana? Ese wakundana n'umuntu mutabikora? Ubwo se wigaga mu wa kangahe? Nko mu wa kane. Mwaka ni primeri wese yaba yarabayeho gutuwa mutipe? Ewe ntabwo yigaga. Ntabwo yigaga? Ubwo se mwarakundanye akajya akubwira ati wazampaye nkaskweraho byagenze gute? Yarambyaga ngo azapfundura agaseke. Uri umwana ukabyemera? Iyo ujya kumurega ku babyeyi se? Oya nawe burega nawe uba wumva ubishaka ngo wumve uko bimeze. Ku myaka 14? Wumve icyandi bakurushije. Shuwa uba wumva ubishaka? Nyine uba wumva? Ntabwo washyukwa. Gusa nyine ibintu aba agukora ukumvura nyine abishaka gukora nko ku mabere akiri gupfunduka agukora ku bintu nyine nk'ibyo ngibyo. Kuki si umwemerera wowe? Kuki uba umwemerera ufite amashyushyu? Shiri wawe se wakunga ko gukoraho? Reka reka. Shaba mwarezwe nabi kabisa. Ntabwo rero kubera ko njye navukiye mu rugo rw'abantu basenga sindanakora ku mukobwa. Hari n'ukuntu abagore bajya bampamagara bumva nzi kuvuga bino bintu nzi no kubibaza bakavuga ati uriya muntu yakurongora neza ukibagirwa umugabo wawe. Hari n'uwashatse kumpa imodoka ndanga. Yego. Nshaka by'ukuntu bibaza byo wabona unabizi. Nahise njya gushira amakenga. Nawe urabizi ko wansabye nkakwima. None njye n'undi uzaba bizarangira ubaye. Ukaba wumva ntagucumite. Walayi nkumva kubizi kuko uzi kubibaza uzi no kubyigisha gutaha utazi kubikora rero sanze ikirembo zibikabyo kigira wapi ntabwo byavamo nyine ikirembo nawe abafite amatsiko yo kukubona zigaragaze walayi njye isura yanjye ntigaragara uzacishemo nkano gutya nyine live igaragaza ko baragukunda barankunda. Niba bankunda rero bajye banyoreza akantu nzabahe nimero yanjye bajye bashyiraho akantu ka momo. Banabikora. Banabikora. Umuntu wese unkunda azanyandikire kuri email ndayishyiramo hasi mbwire ko nkunda ubundi muhite muha nimero yanjye ahita asunikaho akantu ubundi ibintu birusheho kugenda neza kurushaho. Noneho utubwiye ngo ku myaka 14 nibwo wariye imboro ya mbere. Turajya ngo none utubwire ubwo ngo yagukoze ku mabere se yakurongoreye mu muhanda, yakurongoreye mu bihuru, yakurongoreye mu rugo, yakurongoreye he ubundi? Mu rutoki.
ubwo se mwabikoze igihe kingana gute nawe nabwo nyine yarabizi nk'iminota nk'amasegonda nk'icumi ego ubwo se icyo gihe wahise wumva umeze gute reka reka nta n'uburyohe wakumva kandi umuntu wumva uburyohe bw'imboro ni umuntu nyine w'umwagiteri mu kurongorana si imboro yagiyemo basi icyo gihe oya navuye amaraso murongoranya amasegonda icumi se yaragukomerekeje yaje asunika yirukanka mbere umuntu abagifunganye umaze kubona diki bimaze gukura diki we yarakuze ntese ni ngombwa ngo umuntu agire diki nini byiyorere nyine ari ubwa mbere umuntu arababara n'ubwa kabiri urabikora ukumva ntibiryohe n'ubwa gatatu ariko iyo ugeze ku bwa kane nyine kuko urugenda wumva uburyohe bwayo gake gakeya yego ubwo wari utubwiye noneho imyaka cumi n'ine imboro ya mbere bigucengeye mu gituba cyawe n'itanu ntangira nyine gutangira urugendo rw'abantu bakuru cumi n'itanu batangiye gucumita ari bakuru umuntu mukuru w'icyo gihe wakuru ngo natangiye nyine urugendo rw'abantu bakuru ibintu by'abantu bakuru yego ngaho tubwire noneho igihe bwa mbere noneho imboro ikurongora ukumva ikintu wakoze nawe uracyishimiye ukavuga ati ntabwo nari nzi ko imboro iryoha gute ubwo wari ufite imyaka ingahe ubwo muri veni batangiye kunyaza neza imyaka makumyabiri ufite amazi nyine biterwa urumva natangiye kubikora ndi mutoya uko urugendo ubikora cyane oranyarasha azajya n'umukobwa ukubeshya ngo sanyara keretseho badakunda kumucumita cyane yego ubundi umukobwa urya imboro kenshi cyane aranyara pe nubwo bwa mukobwa buba bunyara buba urya imboro aho ugiye kuba kigize isugi byatanze ubikora nyine kenshi umukobwa uzabona ukamucumita ukabona aranyaye kandi ari umukobwa atarabyara atarakuramo n'inda aba akunda guhura n'imboro kenshi pe yego ariko byari abantu bakunda imboro shaba abakobwa ku buryo abonye n'ijipo abonye nako ipantaro yanitse kuvuga ati ntabwo mva hano ngira ngo uyu mutipe ataje nka nswere oya ariko imboro iraryoha siriyasi imboro iraryoha ugereranyije ibintu biryoha kuri wowe imboro wayigira nk'iya kangahe ni iya mbere ariko wowe n'umuntu uzi nyine kubikora fureshi yego imboro iraryoha ko nuzaba n'umuntu utazi kurongora arangira akana ndi kwigisha akana ribi gufate afite makumyabiri atangiye gukura kwigisha biravuna uzi nyine arangiza ukibishaka ukumva uri muri mudu y'imboro ariko arangiza cyangwa wenda wakumva ariko kurongora ukumva wapi undi ushaka kurongora umugore neza ushyiramo kakimi ntabwo urongora nk'umuntu utariye bisaba imbaraga ukajya uzamuka nyine umva umugore akayiririmbira undi kurongora umugore ntatake ubutana muryohereje kwa ariko hari ukuntu ngo mutake muri kujijisha abantu ntabyo kujijisha umuntu wese ataka nyine ari utakujijisha ariko ari nk'umuntu uba uzi kurongora pe akagucumita akanakunyaza ku buryo uvuga ngo sheri ni wowe ahangaha umugore aba yaryohewe ukiri kuri iyo ngingo rero njye ukuntu ndi mubi cyane muri bino biganiro ngiye guhita ngira inama igitsina gabo cyose kugira ngo kibe shuwa ko urusaku rw'umugore ari urwa nyarwo ikindi cya kabiri ari amazi ari aya nyayo wowe mugabo siko bimeze abagabo umuntu heza amatwi muhite mushyiraho karayike nimba kubita akantu k'ibanga ukirongora umugore cyangwa umukobwa wenda n'isheri wawe cyangwa wanamukwiye ku muhanda uzamubwire ngo ntukunda urusaku icya kabiri umubwire ko udakunda amazi uzi impamvu ibyo bintu n'ubundi wa muntu utubura icyo twita gutubura byumva kwakunda umuntu uburyo ugishyiramo imboro agatangira akitakishwa nta n'uburyohe cyangwa agatangira akakubwira ngo sheri nk'ukubita ngo nyaza kugira ngo akunyarire ibikari cyangwa inzoga yanyweye nubwo ngo n'umubuza ngo ntabwo ngiye nkunda amazi sinkunda n'amavangi sinkunda n'urusaku ntabwo ibyo bintu azabikora kubera ko ntabyo afite ariko umuntu ubifite ntabwo yabyihanganira aza kubwira ati sheri ngiye guturika mbabarira ndetse n'induru kubera ko yaryohewe anarekura amazi kubera ko arayafite simbaye ubwenge ubwo niba nawe ujya utuburira abagabo aza bintu koko ashobora kuba arabicunze bye bintu ni koko ese gutuma umuntu nyine imboro itarajya mu gitsina umutwe wayo utangiye kujyamo ngo ubwo muraba aryohewe icyo kintu urumva ntazi ubwenge njye ntabwo nakoraga bino biganiro cyakora reka nkubwire pe ibintu uvuze ni ukura ariko imboro imaze kugeramo bitewe n'ukuntu umugore ari kuyumva agomba gutaka nyine niyo mpamvu navuze ngo uriya muntu n'ubundi utitakishwa agomba gutaka ariko wamubwiye ngo njye sinkunda urusaku bivuze ngo hari umuntu mubikora akarangiza ataratakana gakeya
kubera ko atigeze aryoherwa na gato ahubwo njye nkibaza urura usaku umuntu agishyiramo imborongo ni motivation ngo nukugira ngo ngo yere ku muntu muri ukanye imibonano mpuzabitsina ko ngo hari aho ari kugeza kandi umuntu yahuye n'imborereshya n'iyi mikoro uhuzanye akaboro kangana n'agatushi uri kumva ibyo bintu biri buhure uzi njye wambujije ibyo bintu duhuye nyine ukahita umbwira gutyo urumva n'undi wambujije wancumita nka nyawe se ndambuza kunyara nyine ko agicumita nka na kubera ko nyine amazi yafite akazi ariko wa wundi ni n'undi wa mugani umubwiye gutyo akumva ko ibyo ntabikunda n'undi nago amunyaza ngo anyari kandi n'amazi afite n'amazi afite kuko ni wa wundi n'undi uguhita ugukubita ibizi bizanye ngo si nkunda amazi nta mugabo udakunda amazi nta n'umugabo udakunda rwa rusako ngo si nkunda amazi usuko n'umugabo utakurongora udataka abantu bikundira usako nyine akumva ko ibintu nyine biryoha watatse wahashubitse yego yego okay muri rwacu nyine abantu ngo bumve ko ari wose kurongoramo abagabo bansekeje ngo umva ngo utake bumve ko njye muntu si gukora ibintu bwa mbere yego ariko abagabo nakubwira ngo uzi unyigishe ariko hari Nyamirambo hari ahantu inyuma ya stade ndashaka kuzarangirayo abantu ahantu hari lodge nziza cyane mu minsi iri imbere ndajya mbaha nimero ngiye nzajya mbageza ibintu byiza inyuma ya stade hafi ya bw'umukobwa hafi ya bw'umukobwa ahantu hari lodge nzi y'abantu batanga serivisi neza wowe muntu ako wazajya uza kubigishiriza hano mwana ni hehe nago mazi hano turi ni hehe rakabe ni wimenye nda ni hano turi mu minsi n'imbere tuzajya no mu byumba dukora ibiganiro ni amafaranga make cyane bazajya babaca abari n'ibyo kurya n'ibyo kunywa babikuzanira mu cyumba utekanye n'ahantu heza muri makeye yego ako bantu hayoboka wabonye na bino byumba twagiyemo ese nk'ubwiye undebye ubona ngo utera irari uyu mugabo ni mwiza nuko mutaba muri kumwe abagore mu mukuru ok noneho tugiye gukomeza n'ibiganiro byacu ni ibiganiro byinshi turi bagezeho byinshi ariko mbere ko dusoza nk'uko mba nabibabwiye njye ntabwo nasoza kino kiganiro tutabahaye nimero sha bahe nimero baguhamagare nimero ni 0780971222 vava ok ni vava ariko nibutsa abantu iyo tuvuze kubigisha ntabwo bavuga ngo araza mukaryama naho yaraza kwigisha wowe mugabo uburyo ushobora kuronguramo umugore wawe wowe mugore uburyo ushobora gutangamo igituba reka nsoze bino biganiro ngira inama urubyiruko rwishora mu mibonano mpuzabitsina mujye kwifata birunaniye rugerageza rukoresha agakingirizo mu rwego rwo kwirinda zimwe mu ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina no kwirinda inda zitateguwe ndagira inama kandi abagabo bishora mu bibonano bakarongora abana bakiri batoya muri kwicira urubyiruko abagore bazabakura he mwajye murongora nk'abakobwa bavuga ko bazi kuryoshya batanga igituba fresh mujye muza tubarabure uyu muyoboro nta wundi nihuza bitsina TV turabashimiye like comment subscribe yo nizere kumwa mwana ikoze kugira ngo mubone notification ndabashimiye.